Murakaza neza hano muri studio ya Betani. Hano turi kumwe n'umutumirwa wacu, twagira ngo mbere yuko ububwira abadukurikiye ubanze utwibwire. Nitwa Tito Gasaza, ni umukristo, ni umukozi w'Imana. Murakoze cyane, reka nanone mukomeze mubwira abadukurikiye, mutanga ubuhamya bwanyu bw'uko mwakijijwe, bw'uko mwakiriye agakiza, ndetse no kugeza n'ubu n'ibyo mwagiye muhura nabyo mu buzima cyangwa se mu rugenzi rwo ubuzima bwo gukizwa kwanyu. Murakoze cyane, ni karibu mubwira abadukurikiye. Yego, murakoze cyane. Dufite umugisha wo kugira ngo dusangize abatwumva, kuko si twe twivuga, uwo tuvuga ni Umwami Yesu watugendereye, kuko ubugingo dufite niwe tubukuramo. Twavutse mu muryango w'abakristo, tumenya Imana, twigishwa Imana tukiri abana batoya. Tugeze mu gihe cy'imyaka nka 15, ndumva twari dufite imyaka 15, dukora engagement, dusa nkaho twiyangaje, ndasa nkaho nabaje kubitekerezaho igihe cyo kubatizwa, kuko nabisabwaga n'ababyeyi kugira ngo ababyeyi bo mu mubiri no mu mwuka, kuko imyaka yari ikwiye kugira ngo ngere igihe cyo kubatizwa, kuko bagenderaga ku myaka. Ariko mbaza kubitekerezaho ndetse nasa nkaho nabitinzeho, mbitindaho rwose. ndavuga ntereka mbanze menye neza ko nakijijwe, njibazaho ko numvaga nimara kubatizwa ntazongera kandi kugendera mu buzima butanejeje Imana. Begera aho ngaho numva narafashijwe no mupasiteri wacu, umusaza wari umupasiteri aho twasengeraga hariya mu Marunde muri Kongo. Yaranyegera arambwira ati, rero niba koko warakijijwe, wumva mu mutima wawe waramenye Yesu, uramwakiriye, ijambo rye riravuga, yaravuze ngo umuntu niyizera azabatizwa. Kandi no kuvuga ngo rero niba waramwizeye ntubatizwe, uwo ni wamwumviye. Kandi niba koko warizeye ukaba mu mutima wawe wumva koko wizeye, ugomba no kwemera ukabatizwa. Icyo gihe ndumva narageze aho mbitekerezaho, nabitekerejeho cyane, nza gusanga ijambo ry'Imana nk'uko rivuga ngo ukwizera no kubatizwa. Icyo gihe ndemera ndabatizwa, mba umukristo. Icyo gihe naririmbaga muri korali. Turakomeza ubuzima bwo mu myaka 15 dukorera Imana mu buryo nyine bwa korali, uburyo bw'ivuga butumwa. Igihe kimwe na kimwe Imana ikadushoboza tugasohoka tukagenda tuvuga ubutumwa tutambutse urusengero rwacu cyangwa itorero ryacu. Byageze aho nko muri 90 na kangahe na 94 na 94 nibwo umuntu yaje kungenderera, ambwira kuko yandekerejeho asenga, Imana yamunyeretse, ansomera ijambo ry'Imana ryanditse mu Byahishuriwe Yohana. Aho iryo jambo riravuga ngo fata icyo uwafashe, icyo wamenye gifate neza, ngo kugira ngo ntaza nkakwambura itabaza ryanje, ibyawe bya nyuma bikaba bibi kuruta ibya mbere. Arambwira ngo yarantekereje, mbese yarambishuriwe, Imana imuhereza iryo jambo. Riramfasha cyane, ari mu bantu bamfashije. Nditekerezaho numva kuko ntabifashe neza ngo bikomeze, kuko ntabwo mu by'ukuri mpereye, kuko uburyo nitwaraga ntabwo nariyangaje 100%. Numva kuko ngomba kongera kwiyangaja. Muri 94 mbitekerezaho cyane, byari ibintu biri personnel byo mu mutima wanje, mbitekerezaho cyane. Bigeze muri 96 ndiyangaja. Icyo gihe mu rusengero twasengeragamo barandobanura kuba umubitsi w'itorero. Ngeze muri 97 barongera baratoranwa hamwe n'abandi twari kumwe, baturobanura gukora amasomo ya teoloji kugira ngo tuzategurwe kuzinjira mu muhamagaro, kuzaba abakozi b'Imana mu rwego rw'abapasiteri n'abavuga butumwa. Icyo gihe twatangiye 97, ndumva twaragiye twiga amasomo, twayarangije nko muri 98.
1998 cyangwa 1999 bigeze aho muri 2003 baradusengera baraturobanura umuhamagaro nyine barawemeza kuko umuhamagaro buriya wemerwa na nyirawo ko twagendaga tubana n'Imana dukorana n'abandi twagiye twumva dufite gukorera Imana mu buryo bugaragara butari buryo bwo kumugaragara no gusigirwa gukora umurimo w'Imana bihurirana nuko itorero naryo ribishaka umuhamagaro twemeye itorero rirawuhamya rumaze kuwuhamya birategurwa habaza seremoni zo kudusengera no kudusiga amavuta barabidukorera hari muri 2003 turakomeza dukorera Imana mu rwego rw'ivugabutumwa hamwe n'abandi twakoranaga abo abatuzi baratuzi ko twakoreraga hariya muri Kigali bigeze urusengero nakoreragamo rwitwa Nazareni Église Nazarene International noneho iyo Nazareni iba Kicukiro iba na Remera iba na Kagarama iba na Gisenyi n'ahandi na Gitarama na Butare hakwiriye itorero rinini cyane ry'Abanazareye abo twakoranye barabizi noneho bigiye kugera muri 19 muri 2007 ndavuga ni ubumenyi mfite ntibuhagije numvaga mfite limitation mfite limite zo kumva ijambo ry'Imana bihagije kandi nkamenya ko ayo masomo ya theology twigaga yari amasomo adutegura kuzaba abapasitoro noneho ndabitekereza ku giti canje numva nkwiriye kwiga faculty ya theology kugira ngo za profite nige indimi za Bibiliya mbashe kuzaza numva neza ijambo ry'Imana numve ko ngiga numva ko rimagije kuko nari maze kumenya kuko mu ijambo ry'Imana harimo mu imbaraga ijambo ry'Imana rizima kandi ari ryo rifite ishurirwa rihagije yanditse ku buryo naryumva nkamenya neza icyo abanditsi ba Bibiliya umwuka w'Imana yabagendereyemo icyo yabahishuriye kugira ngo mbashe kuvuga ijambo ry'Imana mpuze neza n'icyo umwanditsi yaragamije gukora kuko ubumenyi buri rekomande mu ijambo ry'Imana kuko tugomba kuryumva tukarimenya ariko numva nari mfite impamvu nini cyane nyamukuru yo kugira ngo nige indimi za Bibiliya byo genja kuri faculty ya theology ndiga umwaka umwe umwaka urangiye tugiye gutangira umwaka wa kabiri nibwo nagize ibindi bitekerezo igitekerezo nagize hejuru y'ijambo ry'Imana byatumye ndashobora gukomeza ishuri rya Bibiliya ndetse bizana n'impinduka zikomeye cyane mu muhamagaro wanje mu masomo twigaga muri theology hari isomo ryitwa amateka ya Bibiliya amateka y'itorero uko itorero ryatangiye uko ryakomeje mu gihe cy'intumwa uko ryakomeje mu gihe cyabasubiyeho intumwa zimaze kugenda uko byakomeje kugeza muri iki gihe hari amateka Bibiliya mu ntambwe zitandukanye amateka y'ijambo ry'Imana ko y'itorero mu bihe bitandukanye hari n'irindi somo twize naryo riramfasha cyane ryitwa systematique ni zitatu la systematique twize systematique mbese reka mbaze bivuga muri urwo rurimi ndaza kubisobanura wenda ntibishobora mu Kinyarwanda iyo somo rya systematique rizaryigisha hari systematique des saintes écritures hakaba na systematique de Dieu hakaba na systematique zitandukanye ariko iyo systematique des saintes écritures reka yongarukaho twagiye twiga mu jambo ry'Imana tugiga muri iryo somo ni isomo rijanye no kwiga ijambo ry'Imana imbaraga zaryo uko riteye nuko rimeze n'impumeko yaryo nza gusanga mu ijambo ry'Imana kandi iro somo niko riteguye yuko ijambo ry'Imana rigira imbaraga cyo ni cyambere
iyo uryizeye imbaraga zaryo ziguhindukira rizima ku buryo ushobora kurya rivuga ukwizera bikaba byakubaho bitandukanye n'andi magambo ayandi yose twakumva mu zindi siyanse zose. Noneho mbitekerejeho nsanga ijambo ry'Imana si amagambo asanzwe. Ni ukuri ijambo ry'Imana imbaraga zaryo zituruka ku Mana nyiri ijambo ry'Imana, ariko kandi zikasingirwa no kwizera, zigakomezwa no kwizera. Imbaraga z'ijambo ry'Imana zibamo iyo uryizeye nk'uko rimeze. Rero ibyo byasabaga imbaraga ziri personnel kugira ngo ijambo ry'Imana rigira agaciro muri jewe. Nageze aho ngaho nongera nibaza ku yindi aspect ijambo ry'Imana ivuga ngo ijambo ry'Imana ni impumeko y'Imana, inspiration ni impumeko. Imana niyo yahumekeye abanditse ijambo ry'Imana. Bamaze kuryandika bandika nkuko Imana yabahumekeye. Mbese imbaraga z'Imana isumba byose zaje mu bwenge bw'abanditsi bandika, aribo bandika ariko bandika kuri influence y'Imana, bandika nkuko Imana ishaka nubwo aribo bandikaga. Mbese ijambo ry'Imana kuriya turibona Bibiliya uhereye mu itangiriro ukagera mu byahishuriwe Yohana, ni ijambo ryavugutiwe ni ijambo risizwe n'Imana, ryanditswe kuri influence y'Imana, ryandikwa nkuko Imana ishaka. Muribuka umwanditsi Pawulo yabyandikiye Timoteyo aramubwira ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, byose byahumetswe n'Imana kandi bifite imbaraga yo kutwigisha. Na cyanditswe kera na kimwe ntawanditse ngo yandike uko ashaka, ahubwo abanditse bose banditse nkuko Imana ishaka. Numva ndafashijwe cyane, byagiye bituma ijambo ry'Imana riha agaciro. Ikindi cyamfashe cyane no kumva ko ijambo ry'Imana nihishurirwa. Ni ikintu kirenze ubwenge bw'abantu. Imana yabishuriye abanditsi kugira ngo abizera bumve ijambo ry'Imana bitajanye no kumva ibitekerezo by'abantu, kuko abanditse nabo ni abantu, ni abanyandege nkeya, ariko Imana yakoze ku buryo umwuka w'Imana wakoze ku buryo ubahishurira ibyo batabasha kumva, nabyo barabyandika. Ibyo batabasha gusobanukirwa, ibyo utubaza umuntu, ibirenze ubwenge bw'abantu, nabo barabyandika kuri influence y'Imana. Nihishurirwa rero, ishurirwa ni ikintu kirenze kitofatwa n'ubwenge bw'abantu, ni ikintu koko kiva mu mbaraga z'Imana, imbaraga ziri exterieur ku muntu, zirenze umuntu, zifungura umuntu mu bwenge akamenya icyo Imana ishaka. Ijambo ry'Imana kandi mu yindi aspect yayo riravuga ngo ni ukuri. Ijambo ry'Imana ni ukuri buriya. Ndagira ngo abatwumva mufashwe cyane no gukunda ijambo ry'Imana. Tirigira rero nta kosa ririmo. Isomo riza rivuga ngo nayishuwe muri iryo somo kuko ijambo ry'Imana ni ukuri. Andi magambo ushobora kuyafatana reserve, ushobora kuyafatana mbese utavuye inyuma, ariko ijambo ry'Imana ni amen. Uko rivuga kuriya ryanditse niko rimeze. Ryo kunanira wonanirwa kurikurikiza, wonanirwa kuryumva kuriya cyangwa ukaryumvisa ubwenge ukariha iyindi sense, ariko kuriya rivuga ni kuriya. Nico gituma rero kubera izo mpamvu zose ijambo ry'Imana ni imbaraga, ifite autorité. Ijambo ry'Imana ni ukuri, ijambo ry'Imana ni impumeko, ijambo ry'Imana ni ijuru. Noneho nongeye kureba kandi mu mateka y'itorero uko ijambo ry'Imana rivuga itorero, kandi muri za mbaraga zaryo bigereranya. Icyo gihe nagira ubundi bwo kugereranya ijambo ry'Imana kuko rivugwa, bigereranya nuko bikorwa. Ku by'itorero sanga itorero mu by'ukuri uko turibona, uko ryubatse, nibaza uko mpagaze mu ijambo ry'Imana, uko abantu abizera bahagaze mu ijambo ry'Imana, byatumaga nkomeza kwibaza no kubaza abo twasenganaga, no kubaza abo twakoranaga, mbabaza bijanye kuko ijambo ry'Imana rivuga ibi ariko tukaba twubatse kuri ibi, cyangwa kuko ijambo ry'Imana rivuga hejuru y'itorero ataba ari byo duhagazemo. Rero nkomeje kwibaza kuri ibyo ngibyo, nza gusanga nta muntu uba umugaragu, umuntu atubaha ubushake bwa shebuja. Niba turi abagaragu ba Kristo,
niba Kristo ari umwami wacu, tugendera ku bushake bwe, dukora ibyo ashaka, tidukora ibyo dushaka. Byatumye rero nibaza cyane itorero. Iyo turebye mu ijambo ry'Imana dusanga itorero uko ryubatse, itorero ntabwo ari organisation y'abantu, ahubwo ni organisme, ni umubiri wa Kristo, ni umubiri, ni ingingo. Abakristo ni ingingo z'umubiri wa Kristo. Ariko usanze mu mibereho yacu cyangwa se ibyo twasanze mu bukristo, twasanze amatorero atandukanye, amazina atandukanye, ajanye nuko abantu bayubatse, nuko bakoze organisation zabo, nuko bubatse uko bashaka. Buri abayobozi bose sanga amatorero kubera kubaka uko atorero yubatse, sanga hari amoko y'abakristo atandukanye kandi atari mu ijambo ry'Imana. Abakristo bitwa bamwe n'abakatolike, abandi n'abaprotestant, abaprotestant batandukanye kwinshi, bamwe bitwa gutya, abandi n'abaliteriye, abandi n'abanazare, abandi n'abapresbyteriye. Kubera iki mu ijambo ry'Imana ritarekomanda ibi ngibi twubakiyeho? Cyangwa se nongera gusoma mu ijambo ry'Imana ngasanga mu by'ukuri hari aho ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntitwitirirwe irindi zina, kandi twese turabavandimwe muri Kristo, tugize ingingo z'umubiri umwe, nta mpamvu, nta macakubiri agomba kubaho. Nza gusanga mu ijambo ry'Imana amacakubiri arabujijwe kandi aravugwa nk'ingeso, nako nk'intege nke, ndetse n'umurimo wa kamere. Ijambo ry'Imana henshi Paulo yandikiye abakristo b'i Korinto arababwira ati numvise kuko hagati yanyu hari amacakubiri. Bamwe baravuga ngo turaba Kanaka, turaba Kefa, turaba Petero, turaba Apolo, turaba abakristo. Arababwira ati ariko niki gituma mufite amacakubiri? Muraba kamere, mufite intege nkeya, muri abantu bisanzwe. Mu by'ukuri ntabwo nabita ngo muraba umwuka, kuko muragendera mu bya kamere. Kandi mu by'ukuri ijambo ry'Imana riravuga ngo bari muri Kristo babambye kamere n'iruba ryayo. Nibaza ibyo ngibyo nkabiganiriza bene data, tukabisengera. Twondibuka twafashe igihe kinini cyane n'umuvandimwe wari undi bugufi muri Kristo, twakundaga gusengana na pastor mugenzi wanje, turajana henshi. Yasengeraga muri ndi torero, ariko twari duturanye bya bugufi, tugenda dusengana buri munsi, twibaza ku bushake bw'Imana par rapport n'ibikorwa n'ibihari. Byageze aho rero nza gusanga ijambo ry'Imana, ubushake bw'ijambo ry'Imana, kuri ijambo ry'Imana rivuga ni ku murimo w'Imana wubatse. Nsanga rero birashoboka kuko umuntu yokorera Imana, birashoboka kuko umuntu yaba mu murimo w'Imana, birashoboka kuko abakristo bakora nk'uko impano z'Imana zimeze, bakaba mu mubiri wa Kristo, bakoresha impano Imana yabahaye, bakavuga ubutumwa batishingikirije ku idini runaka, ku izina runaka. Nuko bigeze muri 2008 fata umwanya icyo gihe nasanze mu ijambo ry'Imana. Ntabwo nzaja kuri theology ngo menye ubushake bw'Imana, theology nyigisha ubushake bw'Imana. Ntabwo nzaja kuzigishwa n'undi muntu wari we wese, ngomba kubaza Imana. Hariho n'inama nagiriwe na bamwe mu barimu batwigishaga muri theology icyo gihe. Barambwiraga ngo hari uwambwiye, arambwira ngo rero ibibazo byo mu mwuka bibazwa Imana, ibibazo biri personnel bijanye nuko umurimo w'Imana ukoze bibazwa Imana. Kwari ukugira ngo menye nimba koko ibi bintu by'amatorero atandukanye n'amazina atandukanye bigenda bikazana impaka n'inyungu nyinshi, bikazana amacakubiri n'inzangano. Icyo gihe nibukaga ukuntu hagiye havuka impaka zikomeye no kwangana no kuburana, ndetse byagiye bivugwa, mwarabyumvise, abantu benshi barabyumva, n'ubu ngubu birahari. Abakristo bararwana, bakarwanira imyanya y'ubutegetsi, bakarwanira inyungu, bakangana, bakagambana, bakavugana amagambo mabi. Bibaza, nigeze kubaza umuntu ndamubwira ndariko umukristo abasha kwanga mugenzi we basengana gute? Umukristo mugenzi we, ijambo ry'Imana zarivuga ngo twese twabatijwe mu mwuka umwe, duhinduka abana b'Imana twese. Buri muntu ni umuvandimwe wa mugenzi we, buri muntu ni urugingo rugize umubiri wa Kristo, ni urugingo rwa mugenzi we. Ibyo nkomeje kubyibazaho cyane,
abantu bangira inama baravuga bati rero wowe tubyibazeho cyane, ibi niko twabisanzeho, uko ni ukuri nk'uko twagusanzeho, ariko hari ukuri ku ijambo ry'Imana. Sanga ukuri ku ijambo ry'Imana kuruta ukundi kuri kose twotekereza uko twasanze. Ntabwo ijambo ry'Imana ritubwira ngo tugende nk'uko twabisanze, ariko tuzabwiza ritubwira ngo tugende nk'uko ijambo ry'Imana riri. Tugende dufite urufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, tugende dufite Kristo nk'umuyobora, dufite umwuka w'Imana ari we muyobozi wacu, Kristo ari we mutwe wacu. Birananira, bimbera crise, navuga ngo crise bimbera nk'intambara zo mu mutima, kuko numvaga akenshi nabwiraga abantu nkumva ntitubyumva kimwe, nkumva abantu ntibabyakira kuko mbyakira, ntibabiha uburemere kuko mbiha uburemere. Nibwo nafashe umwanya, mfata umwanya ndibuka 1999 kugeza muri 2000, nafashe umwanya ndavuga ati reka nsenga Imana. Kandi kubaza Imana no gusoma ijambo ry'Imana byose, guhera mu itangiriro ukageza mu byahishuriwe Yohana, kandi ugasenga Imana. Ndavuga nti reka fata umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana, nganire n'Imana ubwayo, ndeke kubaza abantu, n'abantu yego nubabaza, ariko ngiye kubaza ijambo ry'Imana, kuko nzi ko ijambo ry'Imana ari ukuri, nzi ko ijambo ry'Imana ari ihishurirwa, kandi nzi ko ijambo ry'Imana ryavugutiwe kandi rigira imbaraga. Nindyizera Imana iramfasha, kandi Imana iravugana naje mu ijambo ryayo. Bikore senga, fata gahunda, nandika ahantu kuri Bibiliya yanje, ndavuga ngiye gusenga Imana. Mbwira Imana mu masengesho, ndabwira Imana ngiye gusoma ijambo ryawe. Ntabwo ngiye gusoma ijambo ryawe ngo ngire ubumenyi, ntabwo ngiye gusoma kugira ngo umenye uko mbwiriza, ntabwo ngiye gusoma kugira ngo ngire ikindi kintu, yindi nyungu mburamo. Ngiye gusoma ijambo ry'Imana kugira ngo nkumve, nzi ko wavuganye n'abantu, nzi ko wabwiye abantu, mfite amatsiko yo gutandukanya iby'ijambo ukuri ku ijambo kumenya ukuri ku ijambo ry'Imana, kandi ngahabwa imbaraga nawe zo kuguhagararamo. Icyo uzonyereka ko ariko kuri, uzampe n'imbaraga zo kuguhagararamo. Ubushake bwawe uzamyereka, uzampe n'imbaraga zo kuguhagararamo. Nuko noneho mfata umwanya njya mu masengesho. Ndibuka navaga ku kazi ngafata umwanya ngasenga, igihe cya weekend ngafata umwanya ngasenga. Hari n'igihe nasabaga gakonje k'iminsi nk'ibiri cyangwa 3, ngafata umwanya ngaja ku ruhande ngasenga. Ariko nkora n'umurimo w'Imana, ariko nkora n'imirimo imirimo isanzwe, impinyungu z'umubiri. Ibyo byose iyo myaka byageze muri 2000, 1999, no 2009, byahereye muri 2007, 2008, 2009. Icyo gihe numvaga mfite igisubizo, numvise ijambo ry'Imana risa nkaho, kuko hari amagambo amwe Imana yagiye inganiriza ndimo nsenga. Hari umunsi Imana nibajije ku ijambo ry'Imana hejuru yo kuba imbata. Numva ku mutima mbaza ngo ariko nawe wovuga ngo imbata ya Kristo, ubu wovuga ngo nk'uko Pawulo avuga ngo njyewe Pawulo imbata ya Kristo, nawe wobihamya? Ndagaruka nshatse kwekiriza ngo yego, nibuka ibyo mpagazemo byinshi binyuranye n'ubushake bw'Imana, k'ibyo ngibyo ijambo ry'Imana. None se numva ikibazo umutima wanje kumbaza, kandi ubwa kabiri ko niko navuganaga n'umwuka w'Imana, ariko se tabyuzi biri ubushake bw'Imana, wamenye usoma ijambo ry'Imana udahagazemo gutyo? Kuko numvaga nahuraga n'intambara z'amagambo bavuga ngo ariko ibintu abandi batumva, kuki nje bitinza, kuko imbihagararaho, kuko imbikomeza. Noneho numva ku mutima ugira ubwoba, ndatekereza ndavuga n'Imana umbabarire, kuko naniwe kuvuga ngo ndi imbata yawe, ariko birakwiriye ko ndi imbata yawe. Kuko niba nkwizera nk'umwami wanje, ngomba kuba umugaragu wawe, ngomba gukoreshwa n'ubushake bwawe, ngomba kuyoborwa n'umwuka wawe. Noneho icyari kibuze muri njyewe, numvaga ndwanira muri ico gihe, nashakaga dependance, nashakaga mu mikorere yanje no mu myizerere yanje, nashaka kudependa na Kristo gusa no kuyoborwa n'umwuka gusa. Ngakora ico nzi ngo rurujanyije n'umwuka w'Imana,
sinkoze uko idini ryanje rikoze, sinkoze uko umuyobozi wanje ashaka, nkoze kuko umutwe wanje ari we Kristo ashaka hamwe n'abandi bize. Kuko nasomye mu ijambo ry'Imana mu mateka y'itorero, nta na hamwe nasanze mu ijambo ry'Imana hagaragara aya madenomination tuzi avuga ngo turaba. N'igihe bagize umwuka wo kubijamwo, umwuka w'Imana wagendereye abakozi b'Imana baravyiya, baravuga bati umuntu azajana, muze mujana n'abandi muri kumwe muri Kristo, mujane nabo mu rugendo rwo gukurikira Kristo, n'abavandimwe muri Kristo. Kuko ngo umuntu ndiyajana n'uwo bataragaye, umuntu ndiyajana n'uwo badafite umwuka umwe, mbese umwijima n'umuco ntibyakorana. Ndavuga ni Imana ushimwe kuko unshoboje. Hasigaye mu by'ukuri kubishyira mu bikorwa nibyo binaniye, ariko namenye ubushake bwawe. Agensurinya hanini cyane ku bijyanye n'imikorere n'imyitwarire y'abantu, ndetse ijyanye n'imyumvire no muri doctrine binyuranye n'ubushake bw'Imana. Ndavuga ni Imana unshoboze. Uwo munsi ndibuka nari mfukamye nsenga, mbwira Imana ni Imana mu by'ukuri no bihamya nkavuga ngo ndi umugaragu wawe, ariko mu buryo bugaragara ntabwo ndi umugaragu wawe kuko nzi ubushake bwawe, ariko sinkora ubushake bwawe. Ubishoboze zamenye kubikora. Cyo gihe nibwo natangiye iyindi ntambwe yo kuvuga ngo ese nzabikora gute, kuko naje nsanga sizuzuza ubushake bw'Imana, mu by'ukuri ntari mu bushake bwawe. Ntabwo nzodepanda na Kristo kandi mvuga ngo ndiko ndakora nkorera ubushake bw'umuntu. Buriya iyo bavuga ngo idini kanaka, tuvuge nka Nazarene nari ndimo, cyangwa irindi torero iryo ari ryo ryose zo twita amatorero muri iki gihe cya none, afite ubushake bwayo, ariko ahenshi binyuranye n'ubushake bwa Kristo. Ariko icyo gihe ugomba kugendera ku bushake bw'itorero uyobora, cyangwa bw'umuyobozi ukuyobora, kandi birumvikana. Niba waremeye ko akuyobora ku iryo torero ari ryo uzakoreramo, ugomba kugendera mu bushake bwayo, kandi ubwo bushake si 100% ubushake bw'Imana. Kuko uko Nazarene yumva iby'itorero cyangwa iby'umwuka cyangwa iby'Imana cyangwa iby'imikorere cyangwa iby'umuhamagaro binyuranye n'irindi torero nka ADEPR n'abandi, biranyuranye. Za gusanga rero nta bushake bw'Imana buri mucitwa aya matorero yaremwe n'abantu, kuko ubushake bwabo buri, yego bari bafite ishaka ryo gukorera Imana, ariko bapanze gukorera Imana kuko bashaka, kuko ubushake bwabo buri. Ndavuga ni rero Mana, muri 2011 mu kwezi kwa mbere nibwo nabwiye abandi bakozi b'Imana twakoranaga n'abera b'Imana twasenganaga, ndababwira ni rero jewe birananiye gukorera ubushake bw'Imana muri Nazarene. Simbagaye singaye ubukristo bwanyu, muri abavandimwe, muri bene data, ariko nasanze mutari mu bushake bw'Imana. Kuba muri Nazarene si ubushake bw'Imana, ntabwo ngomba kwitirirwa umunazareni cyangwa se usengera hana. Yego muri mu murimo w'Imana, ariko jewe nahishuriwe ko ngomba kwitwa irindi zina ryo ryose nteretse izina rya Kristo. Batese uzakora gute, uzabigenza gute, ngasobanura nkababwira ni rero ngiye kubaka ubwami bw'Imana, ngiye gukora mu bushake bw'Imana, ngiye gukorana n'abandi bera b'Imana bakeneye gusa izina rya Kristo ko rihabwa icubahiro, badakeneye amatitre, badakeneye hierarchie, badakeneye kuba bakuru ku bandi, kuko twese turi ingingo zo mubiri umwe. Kandi aho havuga ingingo zo mubiri umwe bisobanuye kuko twese umutwe wacu ni Kristo. Niko Kristo yabivuze, niko na Paulo n'abandi ntumwa za Kristo babisobanuye, kuko twese turi ingingo z'umubiri wa Kristo. Itorero Kristo yahanuye aravuga ngo nzubaka itorero ryanje ku rutare, ngo habe n'amarembo y'ikuzimu ntaza rihakana. Itorero ni rya Kristo, niwe waryubatse, niwe mutwe waryo, niwe nkingi yaryo, niwe tugendera, niwe twitirirwa, niwe tubatizwa mu izina rye, niwe twizera mu izina rye, dukora no mu izina rye. Ndavuga nta yandi mazina, nta mpamvu byantwaye igihe, ibyo sibyo cyane notindaho zuko byagenze, ariko ndashima Imana kuko Imana yampishuriye ibyo kugendera mu bushake bwayo. Nubwo ni umunyandege nke, ariko nahisemo kudepanda n'Imana.
birananira nkamenya ko ntari mu bushake bw'Imana, ariko ubushake bw'Imana bwabonetse buzwi buvugwa mu ijambo ry'Imana. Ndashima Imana cyane kuko yashoboje kubuhagararamo no kubugumamo. Ubu ngubu muri iyi minsi Imana yaramfashije ico gihe, mu gihe kitari kinini cyane nza kubona abandi bera b'Imana, abandi nabo Imana yagendereye nkanje. Ubu turasengana, turaterana mu izina rya Yesu, tidufitira indi zina, ritwitirirwa irindi zina. Turabera b'Imana, uwo Yesu yemeye wese turamwemera. Ntabwo tuvuga ngo uyu n'uyu, uyu n'uyu. Ntabwo turebera mu ititire ye, ntabwo turebera mu bwoko bwe, ntabwo turebera mu idini rye, ntabwo turebera mu cyubahiro cye. Tureba umuntu uko ari mwene data muri Kristo, tukamwakira nk'uko Kristo nawe yamwakiriye. Ibyo bigenda bishigikirwa n'ijambo ry'Imana. Naho ibindi muri detaye y'imikorere twazagenda wenda tubigeraho, ariko ndashima Imana cyane kuko kuva muri 2011 kugeza ubu ngubu imyaka ishize ari 10, ndakeka ko imyaka 10 ishize. Ubu ni 2021, imyaka 10 irashize. Ndashima Imana kuko na Imana yangendere kampishura ubushake bwayo, kandi ndabwira n'abandi banyumva mwese, abera b'Imana banyumva, murusheho kwegera kwita ku ijambo ry'Imana cyane no gukurikiza uko ijambo ry'Imana rivuga. Imbaraga z'umwuka w'Imana ziba mu ijambo ryayo, n'umutima wanyu wizera ufite umwuka w'Imana ibafashe kugira ngo murusheho cyane kumenya ubushake bw'Imana no kuba ari bwo mugenderamo mu gukorera Imana mu gihe tugitegereje kuboneka k'umwami wacu Yesu Kristo. Ahabwa icyubahiro muri byose. Amen. Amen. Murakoze cyane, Imana ibahe dukomeza. Ngira ngo hari ibibazo, hari ikibazo ngira ngo tubabaze. Ese kugeza ubu ubwo mwaretse gusengera mu madini, ese kugeza ubu idini ryanyu ryitwa gute? Ikindi, abo mwafatanije mwabyumvise kimwe bavuye mu yahe madini kugira ngo mubashe kurema iryo dini uvuga ko ari ryo dini nyakuri? Ese ryitwa gute? Cyangwa se n'abafurere nk'uko tubumva? Ijambo ni ryanyu. Urakoze mwene data. Nta dini twaremye. Twebwe turi abakristo, duterana mu izina rya Kristo. Ntacyo twaremye cyitwa idini. Gusa turashima Imana kuko yatubohoye ingoyi zo gukorera mu bindi bitari ubushake bw'Imana. Dukorera Imana mu bushake bwayo, twubaka ubushake bwayo, twubaka ubwami bw'Imana, tuvuga ubutumwa nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira. Dukorera Imana nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Nta kindi kitujana gusenga, no kugira ngo tugire komine, dufatanye na bene data kandi dufatanye na Yesu n'Imana kuyisenga no kuyiramya no kuyikorera no kwamamaza urukundo yadukunze gusa ku cyubahiro cy'Imana. Nta zindi nyungu, gusa buri muntu wese azi ko mugenzi we ari umuvandimwe we, kandi ku by'icyubahiro Kristo niwe nyir'icyubahiro, niwe mutwe. Uko ashaka niko bigenda. Ubushake bw'Imana nibwo tugenderaho, ukaba Imana niwe muyobozi. Imana yegumugisha. Hanyuma ko twumva bavuga ngo rero ni Bible iravuga ngo idini nyakuri nirifasha imfubyi n'abapfakazi, bari ni kubafasha mu bibazo byabo ndetse no kugendera mu bushake bw'Imana. Hanyuma iryo dini cyangwa se ko ijambo ry'Imana ariko rivuga namwe mufasha imfubyi n'abapfakazi? Imfubyi n'abapfakazi buriya ntabwo bisaba kugira idini kugira ngo imfubyi n'abapfakazi zifashwe. Iyo ijambo ry'Imana rivuga ngo idini rizima ry'ukuri kandi ryemewe n'Imana ni rifasha imfubyi n'abapfakazi, niryitandukanya n'ikibi. Ubundi riba rivuga umutima uboneye, kerpire, riba rivuga umutima muzima ufite impuhwe, utanga nk'uko Imana ari urukundo, nawe ni urukundo. Uwo mutima rero ntabwo usaba ngo tubanze dukore organisation tuvuge ngo bino mukuru wacu tuzagendera kuri ibi. Ni umutima, ni ukuvuga ngo Imana ikubwiye gukora dukore kugira ngo ushimwe cyangwa uboneke cyangwa bazane kamera bagufate cyangwa se byamamare cyangwa se bivugwe cyangwa raporo ziboneke. Kuko mu idini iyo umuntu atanze haba za raporo, haba amafoto, haba gushimwa, haba byinshi, akaba aribyo cyane bisa nkaho wenda motive abantu kugira ngo bagire icyo bakora, cyangwa se bubaka ikintu naco kizobabera onero, kizabashimisha, kizabazamure, cyangwa se bazagere ku kindi kiniki. Ariko burya imfubyi n'abapfakazi zifashwa n'imitima yamenye Imana.
abera b'Imana bo kera ngo barangwaga n'urukundo, bamaze kumenya Imana ngo basangiye ibyabo, ndetse ngo bagahera ku bagorora cyane bagasangira ibyabo. Ntabwo ryari itegeko, ntabwo bari organization biorganije ngo tureka tubishire hamwe, ahubwo bahatwaga n'urukundo. Umuntu akumva yasangira n'undi, ivyo niryo dini rizima. Ntabwo ari idini nk'izina runaka, ntabwo bisaba kugira izina runaka ngo ngura mumenye gufasha, ahubwo idini rizima, idini nyakuru ubundi saya ngaya tuzi n'umuntu n'abantu bafite umutima witandukanya n'ikibi kandi bafasha imfubyi n'abafakazi mu magorwa yabo. Ibyo rero murabikora iyo dushobozwa n'Imana gukora ibijanye n'ubushake bw'Imana, kandi nta muntu uhata uwundi, kuko umutima buri muntu wese dutanga amaturo nk'uko umwuka w'Imana bituyoboramo, kandi buri wese agakora kuko umutima ushaka kandi wishimye, hanyuma ayo maturo akaba yo gufasha imfubyi n'abapfakazi n'abandi bose mu bibazo byabo byo kubana nabo mu bindi bibazo, kuko ntabwo dushaka amaturo kugira ngo dukire, kugira ngo tuvugwe, kugira ngo tugire ikintu tugeraho kigaragara, kuko nta kindi twahamagariwe gukora keretse gukoresha ubutunzi bwacu n'akanwa kacu n'imitima yacu, ndetse umwuka w'Imana izatuyoboramo byose kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho kwaguka. Nta yindi ntego, nicyo tubona cyose kijanye n'ubushobozi, nicyo gufasha abakeneye kuko Imana yabatweretse. Imana ibahumurisha. Hanyuma urakoze cyane. Hanyuma reka nkubaze iki kintu kivuga ngo ese hariya muba muri mwitandukanye n'amadini n'andi madini tuvuga hirya no hino, nyine nk'iryo Nazarene twavuze niryo wabagamo, niyo mpamvu twarivuze, ariko n'ayandi yose. Ese imigenzo ya andi madini akora nko kunywa meza, nko kubatizwa, nko gutanga icacumi, nko gutanga amaturo asanzwe, ibyo byose namwe murabikora? Ntabwo ari imigenzo komite no kubivuga nk'umugenzo, kandi ndagira ngo wenda byumvikane neza, ntabwo ari ukwitandukanya n'abandi, ntabwo twitandukanyije n'abandi bizera, ahubwo twagiye mu bushake bw'Imana. Tuva mu bitari ubushake bw'Imana dukorera mu bushake bw'Imana. Ntawe twitandukanije nawe, ahubwo ushaka ubushake bw'Imana wese ni mwene data. Turebera umuntu gusa, twebwe ntitukibasha kurebera umuntu mu idini ryiwe, cyangwa se tukicitirirwa ikintu cyacu cyose, twitirirwa Kristo. Ibyo Kristo yarekomanze byose mu ijambo ry'Imana nibyo tugenderaho. Mwami Yesu hari ibyo yatanze nk'itegeko, kuko umwami wacu turamwumva 100%, aravuga ngo igihe cyose muzaterana muze mwibuka urupfu rwaje. Afata umugati ati uyu ni umubiri wanje, afata divayi ati n'amaraso yanje yamenetse ku bwa benshi kugira ngo ababere isezerano ryo kubahuza n'Imana. Aho ni umubiri wanje awushenjaguye ku bwanyu kugira ngo ibyaha byanyu bibabarirwe. Ibyo rwose buri gihe cyose duteranye ku cyumweru turabisangira, tugasangira tubyibuka, kuko turi umubiri umwe, tugasangira umugati, umubiri wa Kristo washenjaguye ku bwacu, tugasangira divayi, amaraso ya Yesu Kristo y'isezerano yamenetse ku bwacu, tukabisangira twibuka urupfu rwe, twibonamo twese kandi tukamenya kuko twese turi umwe. Ibyo nabyo biri mu byo duhamya, biri mu gihamya gikomeye, ni bimwe mu mpamvu zituma duterana, tuba duteranye kugira ngo dusangire ifunguro ryera kuko umwami Yesu yabiduhaye. Icyongeyeho kandi kubatizwa, iyo umuntu yizeye akabatizwa nako akizeza umutima, akaturana akanwa, arabatizwa. Ntacyo na kimwe kiri mu ijambo ry'Imana tutubasha gukora, turabikora byose nk'uko Imana idushoboza. Gusa nyine wenda ntitubikora ngo tubikore mu mihango, cyangwa se nk'uko byategetswe muri liturji runaka, mu mabwiriza y'idini runaka, tubikora nk'uko ijambo ry'Imana ribiturekomanda kubikora. N'icacumi mukagitanga n'amaturo, icacumi n'amaturo turabitanga nuko Imana ikugendere ku mutima, uko Imana yavuganye nawe n'umutima wishimye, utabibwirijwe, utabihatiwe, uwizera Imana
uko wumvira Imana mu buzima bwawe bwa buri munsi niko n'ijambo ry'Imana rikubwira rikaguhata rikakubwira ngo kora nk'uko Imana ishaka ugakorana wishimye. Ntabwo tuvuga ngo tumwandike tuvuge ngo yatanze ayawe undi yatanze uyu yatanze. Ibyo ngibyo ni wewe n'umwuka w'Imana uvugana nawe utange. Nubona kudatanga ariko ndiwona reka no kugire icyo utanga mu murimo w'Imana kuko wewe n'ibyawe byose wemeye kugendera mu bushake bw'Imana. None si iyo mutanze kiraho iyo mutanze mu yahandi n'indi yakira n'indi yajera kubera ko uvuze ko mwe mudafite pasiteri mudafite idini timufitaho mu rubura buri muntu afata yiwe akayifashisha imfubyi n'abapfakazi buri muntu afata ye akayifashisha abashaka cyangwa mugira uyafata. Oya turatanga iyo dutanga mu itorero ntabwo dutanga ngo nayagumanye ngafashisha ntabwo abara yitorero ariko itorero ubundi ni iryo huriro ryacu kuguhura kwacu tukizera ko turi kumwe n'umwami Yesu tukizera ko umwuka w'Imana ari we uduhuje tukizera kuko umugenzi wewe na mugenzi wawe muri twese turi organisme turi umubiri umwe wa Kristo aho duteraniye tuba turi itorero ariko mu izina rya Kristo iyo ni communauté ariko icyo gihe rero ntabwo ari communauté nta communauté dufite communauté ni ukuvuga idini ntayo dufite. None nimba mudafite idini muhuzwa n'iki? Ikiduhuza ni Kristo niwe mwami wacu mwuka w'Imana niwe muyobozi ubushake bw'Imana nibwo twese tugenderaho. Amafaranga muyaha umuyobozi? Oya dufite uwo twarobanuye kuko dufite impano zose zivugwa mu ijambo ry'Imana kandi kuko umwe yamuhamagaye ikamuha n'impano hari umuntu ushinzwe kwakira igiseke hanyuma akatubwira mu gihe runaka akatubwira ati amafaranga dufite naya tukasangira ibyifuzo tukabisengera tukavuga tuti umuntu akavuga ati kanaka afite iki kibazo cyangwa ahantu runaka nzi bafite iki kibazo cyangwa umuntu runaka afite iki kibazo tukagenda tugakemura ibibazo tugakoresha ibyo ubushobozi Imana yaduhaye kandi mu bushake bw'Imana. Ariko nimufite umuyobozi pasiteri cyangwa bishop cyangwa revera cyangwa ushinzwe ibi ntawe mufite? Umuyobozi ni umwuka w'Imana umwami ni Kristo niwe twumvira twese. Ubundi buyobozi turabona kuko nta mpamvu zabyo gusa dufite impano z'Imana kurya zivugwa mu ijambo ry'Imana nahaye bamwe umwuka w'Imana yahaye bamwe kuba abapasitori ubundi yahaye abandi kuba bavuga ubutumwa yahaye abandi kuba abahanuzi buri wese akoreshwa n'umwuka w'Imana nk'uko Imana yamuhaye kugira ngo itorero rifashwe. Okay, dusoza wenda tutakomeje kuvuga byinshi kuko twumvise cyane kandi nizere ko n'abadukurikira bahe bumva cyane uko uvuga twagira ngo uvuge ugira icyo urekomande abatwumva kuko ibyo ari byo byose niba mwaramenye ukuri murashaka kuko n'abandi bakumenya kugira ngo babatuke nabo bazabone ubugingo. Ni iyihe rekomandasiyo uha abantu? Nizere ko isi yose ibaye igendeye ku ijambo bose ndabizi neza ko bagera ku gakiza. Ni gute ubundi itorero ryubatse kwishurirwa kandi ishurirwa rya Kristo? Yego. Buriya ntabwo nababwira ngo muzabigenze burya ariko icyo nabwira bizera bagira umwete wo kugenza kuko ijambo ry'Imana bagira umwete wo kubikora nk'uko ijambo ry'Imana ribasaba kubikora wo kwitwara nk'uko tuba twirinda mu buzima busanzwe ngo dukore ubushake bw'Imana mu ntekerezo no mu myitwarire no mu mibereho yacu twuzuza ubushake bw'Imana tugende nk'uko Imana ishaka ariko no mu kwikorera tuyikorere nk'uko Imana ishaka tidukore bijanye n'uko dushaka kuko hari byinshi cyane tuzadukora uko dushaka bikatuzanira intambara bikatuboha bikadukura mu bushake bw'Imana. Ibyiza rero niba twarakurikiye Yesu ko ari we mwami noneho dukore dukoreshwa nawe kandi dukora ku nyungu ze kuko na Yesu ntigeze avuga ngo muzubake idini cyangwa muzakora organisation cyangwa muzagere ikintu kimeze gutya muco organize mugira umukuru wacu mukurike. Oya, impano ziratandukanye kandi nta mpano mu ijambo ry'Imana rivuga ngo uyu niwe mukuru
ukurikira n'uyu nta hierarchy iba mu mpano z'Imana, buri wese akoreshwa n'umwuka w'Imana, umwuka umwe, kuko twese turi umukumbi umwe. Umwami wacu Yesu n'umwe, umwuka w'Imana utuyobora n'umwe, kandi Imana twizera n'imwe, ibyiringiro byacu ni bimwe. Nta mpamvu yo kugenda tukarutana, niyo mpamvu inyungu zigenda zikavuka, buri wese akoreshejwe n'umwuka w'Imana nk'uko yamuhaye kugira ngo itorero rifashwe. Imana niyo yahabwa icubahiro, sije wahabwa icubahiro, sije wakora kugira ngo nkunde ngaragaze uko meze. Noneho izo n'imbuto, kamere niyo yishira hejuru. Ntabwo umwuka w'Imana abwira umuntu kwishira hejuru, ahubwo aza kubwira ngo Yesu ni uri hejuru, wewe ca bugufi. Ivyo rero twarabirebye, twarabigenzuye, wenda nabivuga ku giti canje, ariko n'undi wese dusenga nawe aravuga ati narabigenzuye nsanga n'abantu bamenye Imana, bitirirwa Imana, barakizwa, ariko barangije bagomera kugendera mu mirimo ya kamere. Kuko kamere niyo yishira hejuru, niyo ishaka icubahiro, niyo ishaka gushimwa, niyo ishaka kuba imbere. Ivyo rero mu by'ukuri mu bana b'Imana ntibibaho. Yesu niwe tuvuga, ntitwibwiriza ubwacu, ntidushaka gukomera kwacu, ntidushaka amazina yacu, ntidushaka kumenyekana kwacu. Turashaka kuko Kristo ari umenyekana. Uko biri kose nje ndi umugaragu wa Kristo, ariko ubugingo bukiza, agakiza ntabwo kari muri jewe, agakiza kari muri Kristo. Nico gituma nereka abantu Kristo, cyo gituma abantu bazamura icubahiro canje ngababwira ntoya, Kristo niwe nyiri cubahiro, niwe dukuza, niwe dukorera, niwe ukiza, ari we dusanga. Kuko jewe ni dependa na Kristo, nawe ukadependa na Kristo, nundi akadependa na Kristo. Turakunda twese tugaca bugufi, tugacira bugufi Kristo umutwe wacu, umutwe cyategetse nico izindi ngingo zose zikora. Nuko niko dukora. Rero ndabwira bene data turusheho cyane. Kujambo ry'Imana riravuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Kuko hari abakristo batazabayobora umwuka, bitwa abakristo bari mu nzego zose z'amadini. Tuza tubibona iyo tugeze mu materaniro, bajya bavuga amazina y'abakomeye. Niyo baje kuvuga evenement runaka igiye kuba, baza bavuga abantu bakomeye kugira ngo batire attention z'abantu. Ariko umuntu ukomeye bene data, umuntu ukiza ni Kristo, ubugingo buri muri Kristo, niwe turangirana, niwe tukorera, niwe tureba. Tukavuga tuti bene data bizera, bene data bera b'Imana, bene data ba Kristo, twitirirwa izina rya Kristo. Ntabwo tugomba gukora ibinyuranye n'ibyo Kristo ashaka. Kristo ntabwo yatubwiye ngo tugendere mu byubahiro, tugendere muri ibi turimo. Murabona kuko ibintu byitwa abakristo no mwisi n'abisi barabizi ko tudahuje, barabizi ko tutari umwe. Ariko ijambo ry'Imana ratubwira ngo tugende tubumwe, muri bwa bisi bazamenya kuko turi abakristo, kuko nawe ni umwe na data. Kandi ivyo yakoze byose yabikoze mu bushake bwa data. Yari afite ubushake, ariko yakoze ubushake bwa data. Aravuga ngo byose mbikora ku bushake bwa data. Ivyo dukora byose byitirirwa Kristo, bigomba gukorwa mu bushake bw'Imana. Rero Kristo ntabwo yadusize twenyine. Niyo mpamvu yavuze ngo ndagenda nje kwa data kandi nzagaruka, ariko simbasiga nk'imfubyi, ndabasigira umufasha, ari umwuka wera w'Imana. Azayobayobora mu kuri kose, azababwira ibijanye n'ubushake bwanje. Tazavuga iby'ubushake bwe, azavuga iby'ubushake bwa Kristo, azavuga iby'ubushake bw'Imana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo twemere tuyoborwe n'umwuka. Muri ikintu kijya gituma amadini aba nukwirengagiza ubuyobozi bw'umwuka. Ubuyobozi bw'umwuka, umwuka w'Imana abashe kunyobora ubugingo bwanje, mu mutima wanje, mu mitwarire yanje, mu bitekerezo yanje. Umwuka w'Imana akanyobora mu mibereho yanje, agomba no kunyobora mu muhamagaro wanje, mu byo nkorera Imana. Pawulo yagiriye inama abakristo b'i Galatiya, arababwira ngo bene data muyoborwe n'umwuka, ngo nibwo mutazakora ivyo kamere yishimira. Kandi ivyo kamere yishimira ni ibi byose bigaragara. Iyo ugiye mu idini uzubona ibya kamere byose, uzubona abakuru, uzubona kurutana, uzubona uko isi yubatse, no mu idini niko yubatse. Nta mpamvu rero yo kugomeza kuyoborwa n'ibitari umwuka w'Imana, kandi dufite umwuka w'Imana nk'umuyobozi. Umwuka w'Imana nico kimenyetso Imana yadushizeho. Ntabwo yashizeho ikimenyetso c'amatitre, ntabwo yadushizeho ikimenyetso c'amadini ngo twitirirwe izina riniri, nta yahaba, ahubwo yadushizeho ikimenyetso c'umwuka w'Imana. Dufite umwuka w'Imana nk'ikimenyetso c'uko turabe Imana. N'umunsi Imana izagaruka gutwara, Kristo azagaruka gutwara itorero, azagaruka gutwara
abafite umwuka we. Pawulo babivuze neza mu Baroma arababwira ngo bene data, abadafite umwuka wa Kristo sabiwe rwose. Hari igihe wavuga uti naretse ibyaha, sinsambana, siniba, sindenganya, ndakiranuka muri ibi n'ibi, ariko ibyo ngibyo si byo bituma umwuka w'Imana aba umuyobozi wawe. Ushobora no kubyirinda ariko ukaguma uri uwa kamere. Rero ijambo ry'Imana ni prepondera, niryo twatangiriyeho. Turavuga ngo ijambo ry'Imana ni igitekerezo cy'Imana, ni umutima w'Imana. Abantu banditse uko Imana ishaka kugira ngo tubyumve tubigendereho. Ntabwo twumvise ijambo ry'Imana ngo niturangiza ridukize, turangize twiyobore. Oya, tugomba kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rero rigira imbaraga, kandi iyo rigeze mu mutima ngo rikuraho ubushake bw'Imana. Ifata mbiri ibitekerezo byose birwanya kumenya Imana, kugira ngo imitima igafasha, kuko imitima igomorokera Imana. Muri byose tugakora bijanye n'ubushake bw'Imana. Niyo mpamvu abantu nibabona kuko dukora ubushake bw'Imana ngo bazishima, bazahimbaza Imana. Umunsi wo kugendererwa n'Imana bazagendererwa, banezeza Imana, bahindukire bamenye Imana, kubera kuko babonye imirimo yo kugira neza kwacu. Imana idufashe cyane, Imana iduhana umugisha, turusheho cyane kumenya ubushake bw'Imana muri iki gihe dusatira kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Niwe dutegereje, niwe tuzi. Ibindi byose bitari ubushake bw'Imana, Imana dushoboze kubivamo. Ni ijambo ry'Imana mu Baheburayo riravuga ngo twiyambure ibindi byose bituremerera, kugira ngo dusingire icyo Kristo yadufatiye. Idini rero ni ibintu bigenda bigafunga amaso, bikagenda bikaremereza inzira yacu, bikagenda bikakomeza, bikatunaniza, bikatubera ibigaragazo, bikatugusha, bikatuma umuntu yanga uwundi, kandi mu by'ukuri nta rwango ruba hagati y'abana b'Imana. Kuko urutoki rutokwanga ukuguru, kuko ukuguru kutakwanga ijisho, ku mubiri umwe ingingo zose z'umubiri ziruzuzanya, kandi ikibifasha ngo ni urukundo. Ingingo z'umubiri buriya zifite umurunga, zifite umugozi w'urukundo. Imana yazishizemo urukundo ku buryo nta mubiri, nta rugingo rw'umubiri rwotekereza kutaramira cyangwa kutarengera, cyangwa ngo rutekereze kugirira nabi urundi rugingo rw'umubiri. Ariko twebwe tuba tugererana nabi, turi abakirisitu, tukagira ngo ntitwaguye, tukagira ngo turacari bazima, tukagira ngo turicari mu mwuka w'Imana. Kandi umwuka w'Imana si uw'amadiviziyo, si uw'umuvurungano. Abantu bajya bavuga ngo ibi nibi ko biravugwa ahangaha, amatitre ibiki, abantu bariba, abantu barica, abantu ibikorwa mu isi iby'abapagani byose biragaragara hagati y'abana b'Imana. Kubera iki? Twataye ubuyobozi bw'umwuka w'Imana. Kandi ubuyobozi bw'umwuka w'Imana Imana yarabutanze kugira ngo umwuka w'Imana ayobore ubugingo bwanje, kandi ayobore n'itorero. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mu itorero ry'Imana ritunze ubuntu bw'Imana bwinshi. Mu itorero nuzozuyoberwa ubushake bw'Imana, uze wegera bene data mu itorero ubabwira uti kuri iki niki ntabwo nzi ico rukora, ico nzi wewe wo kwibesha kubyo ubushake bw'Imana. Wowe nasoma n'ijambo ry'Imana wenda ntugenderewe, ariko ni wegera na bene data ukavuga uti kuri iki niki ndashaka ngo ubushake bw'Imana bwo. Ku ijambo ry'Imana riravuga ngo mu itorero ry'Imana harimo ubuntu bw'Imana bwose, harimo ubushake bw'Imana bwose, harimo umwuka w'Imana. Ntabwo itorero rizayoberwa ubushake bw'Imana. Itorero ryiyemeje kumvira Kristo, nawe yiyemeje kuririnda no kurikomeza kuzageza umwuka w'Imana amaze kuritunganya, amaze kuriyobora ku gihe n'ubushake bw'Imana, n'igihe cy'ubushake bw'Imana, kugeza igihe azagishira nk'umugeni bidafite umugayo n'umukanyari. Itorero rero ibi zose twita amatorero, mu by'ukuri mu bushake bw'Imana si amatorero. Itorero ni rimwe rya Kristo, kandi ryitirirwa Kristo. Niwe waribambiwe, niwe waripfiriye, niwe abakristo bose biyumvamo, abandi bose y'amoko yose y'abakristo twumva ngo abanaba. Mu by'ukuri n'ubushake bw'abantu si ubushake bw'Imana. Imana iduhana umugisha. Mu rwego rwo gusoza ubu buhamya bwacu cyangwa se iki kiganiro cyacu, hejuru y'umurimo w'Imana cy'Imana yakoze, nuko Imana yaremye umurimo w'Imana, yaremye umurimo wayo, niyo utangije kandi niyo ukomeje. Umurimo rero ni itorero rya Kristo, itorero ryitirirwa Kristo. Kristo yaguze amaraso ye, yakuye ku musaraba we mu bise by'urupfu rwe. Abo nabera bose, abakijwe bose, abazi Imana bose, abitirirwa izina rya Kristo bose, abo ngabo ntibafite ubwoko,
baturukamo, ntibafite umuryango baturukamo, ntibafite igihugu baturukamo. Buri wese mu bihugu byose, mu moko yose, mu miryango yose, mu ndimi zose, mu marase yose y'abantu, aho bari hose, umuto n'umukuru wamenye Kristo ashigwa umwuka w'Imana amushira mu itorero. Rero ibitari ubushake bw'Imana, ibyakozwe n'abantu, turashima Imana cyane kuko Imana yaduhaye kubimenya, tugatandukanya ubushake bw'abantu n'ubushake bw'Imana. Ubushake bw'abantu mu by'ukuri nabwo bushobora kutugira akamaro mu rundi rwego. Simvuga ngo byose ni bibi 100%, ariko bitari ubushake bw'Imana nta mpamvu yo kubigenderamo. Nakorera Imana ndi umukristo gusa, nakora imirimo y'Imana nagira neza ndi umukristo gusa, tebisaba ngo mbanze mbere runaka. Ikindi cyongeyo kandi ndashima Imana yuko Imana yashoboje, yanyeretse ubushake bwayo ikananshoboza kubugenderamo. Ubushake bw'Imana ni itorero rya Kristo, nuko twese tubarwa mu mukumbi wa Kristo, akaba ariho dukorera umurimo w'Imana. Rero kuba uri mu mukumbi wa Kristo mwene data, ukaba waramenye Kristo, umwuka w'Imana akagushira mu itorero rya Kristo, nta mpamvu ufite zo kwitirirwa indi zina, nta mpamvu ufite yo kuba mu idini runaka, nta mpamvu ufite yo gukorera umurimo w'Imana mu bushake bwawe. Israheli mu butayu bayobowe n'Imana mu buryo bw'igicu ku manywa, mu buryo bw'umucyo kingi y'umucyo nijoro. Ariko hagezaho noneho umunsi igihe Mose yagiye ku musozi aratinda, ngo babwira Aroni bati noneho turemera Imana iboneka. Imana izivuga ntituyibone, Imana izituyobora ntituyibone. Turemera iyindi Imana ituyobora ikatujana Kanani, ngo abaremera Imana y'ikimasa. Imana y'ikimasa baremera Imana ivuye mu mpeta zabo, mu byuma byabo, mu mirimbo yabo, mu bushake bwabo, barayirema, barahaguruka, barayibyinira, baravuga ngo ni wowe Imana yacu, ni wowe wadukuye mu Giputa, ni wowe tujyanye mu gihugu cy'isezerano Kanani, tuje imbere. Ibyo nibyo Mose yasanze barimo, birakaza Imana. Cyo gihe habayeho uburakari bw'Imana bugaragara mu bantu, abantu benshi barapfa. Abantu rero bazakunda ngo bayoborwe n'Imana iboneka. Mu by'ukuri dufite Imana, Yesu ni muzima, Yesu yarazutse, Yesu ntakiri mu rupfu, Yesu ni umwami, ni umwami w'umutima wanje. Icyo ashaka nico nshaka gukora, icyo ashaka nico nkora. Iyo ndishobojwe n'Imana ni ku cyubahiro cy'umwami wacu Yesu Kristo. Kandi umwuka w'Imana ni Imana iri mu mutima wanje. Niyo mpamvu Imana yampaye umwuka wayo ngo ngende nkora ibyo umwami wanje ashaka, uwo mwami Yesu ashaka, ngo ndakora nikoresheje, kuko sindi jenyine, ndi kumwe n'umwuka w'Imana. Niyo mpamvu Yesu atansize jenyine, ndi kumwe n'umwuka w'Imana. Rero kuba abantu baragaye, kuba abantu bari mu bushake bw'Imana ariko ntibagaye ibitari ubushake bw'Imana, ntibishoboka. Niba utaragaye ubushake bw'abantu ukakomeza ukabubamwo, ntabwo niba uzi ko utari mu bushake bw'Imana, sinzi impamvu, sinzi inyungu ufite, sinzi icyo ukeneye, ariko ndaguhatira kandi ndakwinginga nkoresheje ijambo ry'Imana, ndakwingingishije ijambo ry'Imana kugira ngo urusheho kwiyunga n'Imana, uja mu bushake bw'Imana, urusheho gukora ibyo Imana ishaka, kuko Imana yiyunze natwe, irangije duhereza ijambo ngo natwe tuyunge n'abandi kandi twunge abantu n'abandi. Niyo mpamvu rero mwene data, nta mpamvu n'imwe yo kuza twibona mu kundi. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo kera ngo ko twari tuziranye, kera ngo twibonaga mu moko yacu, mu miryango yacu, kandi tujya tubibona aho dutuye. Hari amatorero agwiriyemo abantu b'ubwoko runaka, hari amatorero agwiriwemo abantu ba kategori runaka, abantu runaka. Hari n'amatorero ushobora kugira ngo none famiye, ariko simvuga kuko famiye itogira itorero cyangwa itokizwa ngo isengere hamwe, ariko hariho iby'ukuri, ibintu byavuye mu bushake bw'Imana, ibintu byabaye umurimo wa kamere, ibintu byavuye mu bushake bw'Imana, ibintu si umurimo w'Imana. Tuvunikira ibyubahiro byacu no gukomera, kandi ibi byose ni iby'isi, tuzabisiga ahangaha. Ntabwo tuzaja mu ijuru tujanye ADPR, ntabwo tuzaja mu ijuru tujanye Nazareni, tuzajana
imirimo yacu twakoze izagenda idukurikiye, kandi si imirimo twakoreye muri ADEPR, ni imirimo twakoreye muri Kristo. Imana idufashe cyane bene data kurushaho kumenya ubushake bw'Imana, kandi ubushake bw'Imana muri kino gihe cya none nico Imana irimo ibwira itorero muri kino gihe cya none. Ijambo ry'Imana riravuga ngo wahirwa ngo ubumva icyo umwuka w'Imana abwira itorero muri kino gihe cya none, ngo turusheho kuba umugeni wa Kristo. Umugeni wa Kristo rero atunganirizwa Kristo, nta mugeni witirirwa uwundi utari uwa mukoye. Iyo umuntu yakoye umugeni, kuko Yesu buriya igihe yaducunguraga yadukoye amaraso ye, yaduhaye umwuka we kugira ngo atubere ingwano, adufatisha umwuka we, yatuguza amaraso ye, turi abageni. Umwuka w'Imana arimo aradutunganya, twiteguye kuzaba mu birori hamwe n'umwami wacu, hamwe n'umukiza wacu. Rero tugomba kumvira umwuka w'Imana mu bushake bw'Imana bwose, kuko ijambo ry'Imana umwami Yesu yarabihanuye, aravuga ngo umwuka w'Imana naza ngo azobayobora mu kuri kose, tacu asigaza ukuri kose 100%. Umwuka w'Imana arakutuyoboramo. Rero niba ufite gutinya, udafite ubutwari bwo guhagarara mu bushake bw'Imana kubera ubushake bw'abantu, ndaguhatira mwene data ngo urusheho kumenya ubushake bw'Imana. Ukoresha impano Imana yaguhaye, ukoresha ururimi Imana yaguhaye, ukoresha ubumenyi Imana yaguhaye, ariko ubikore mu bushake bw'Imana kuko Yesu ashaka. Kandi itorero ry'Imana rirusheho kubaho, kuko impano Imana yaduhaye ntabwo kwari kugira ngo tugwize ubutunzi n'ibyubahiro. Imana yaduhaye impano kugira ngo twubake umurimo w'Imana. Imana idufashe cyane. Kuri ntawe twavuze nabi, kandi twebwe turavuga ubushake bw'Imana. Uwagira icyo abisitaraho cyangwa atabyumvaho, yatwegera akatubaza muri detaye, cyangwa se ibyo adasobanukiwe, cyangwa se ibyo tworushaho guhuguranaho. Turahari rwose. Mwene data yadufasha, tekinisiye akagaragaza adresi zacu kugira ngo abizera mwese turusheho gufashanya, kuko umuco w'abana b'Imana no guhugurana no kubukana. Imana ibamugisha.